The Global Green Growth Institute, working with developing countries to achieve poverty reduction and inclusive, sustainable economic growth. The site of Mpazi settlement is one of the oldest settlements in the city of Kigali, and which has been also occupied by people in an unplanned manner. And due to the rapid urbanization and the way the terrain of Kigali is, which is in a slope context, we experience a lot of flooding and a lot of runoff storm waters, especially during rainy seasons. Ikibazo cy'amazi rero ni ikibazo kiduhangayikishije. Iyo imvura iguye amazi ikuzura, amazi akagera hejuru, hari igihe hari n'ingo zegereye ruhurura amazi zibigenderamo, ugasanga nyine ziraguye. Kimwe n'uko hari ahantu hagiye habomoka mu nkengero za ruhurura, ku buryo yewe nabo twavuga ngo batuye kure bidasanzwe byihutirwa, nabo byazageraho ikabageraho, n'umuntu ashobora kuhanyura akananyerera akanagwamo. Ubona ko iyo ari igihe cy'imvura nyine ya myanda ireka ari ukuntu imvura iza igahita iyimanukana ikayijyana, ariko iyo arimo zuba aha hose ubona hari ibinogo, aya mazi ntamanuka ku buryo ushobora no kuhanyura ugasanga hari umwuka utari mwiza, ya mazi yarajeho urubobi yarabaye umukara anuka. Ni muri urwo rwego usanga nyine hararitsemo n'imibu, ugasanga inshuro nyinshi turahangana na malariya. Iyi mazi yegeranye n'amashuri, yegeranye n'isoko, hari abana bajya guhaha, hari abana bajya ku mashuri, nk'hariya ku mashuri ya Gitega hari abana babiri b'abanyeshuri bigeze kubapfira bamanutse koga muri ibidengeri by'amazi. Ikindi noneho nk'amazu yegereye ruhurura, imvura iguye ruhurura ikuzura, uwaba yumva yuko natavamo n'ubundi ruhurura iyo umutwaye, agerageza rero gushaka umuturanyi akamucumbikira, izuba ryaka akongera akagaruka mu mazu. Hari abana baraza bakaza kwidumbaguzamo, kandi rwose aya mazi ni mabi, hari haba hararetseho, haba harimo imyanda myinshi, ndetse nabyo njya ntekereza ko bishobora kutuzanira impanuka, kuko hari n'aho usanga hari nk'icyondo cyagiye cyikusanya kikiruna, umwana ashobora kurigitamo ntunamubone. Njye rero mbavanamo kimwe yuko mpaturiye, icya kabiri ndi umubyeyi nanjye narabyaye, icya gatatu ndi n'umuyobozi nyobora umudugudu. Loss of life in that area is attributed to the high runoff and the way people have been settled. If heavy rain that occurs during the night, people are sleeping, and the channel is overflowed, and people are just residing in the proximity of the channel can be affected. Iyi mazi rero irimo iratutwarira abantu umunsi ku munsi, bamaze kuba benshi. Mudufashije iyi nkurura yakorwa ku buryo bwihuse bwihuse, kuko nimutayitangira hakiri kare amazi azabigenderamo, abantu bazakomeza bapfe, abajura bazakomeza ubujura bwabo. Iyo uhanyuze uri umugore ufite isakoshi cyangwa telefone, barayigucapura bakirukanka muri ruhurura ukabura aho barengeye. Muri make iyi ruhurura yamaze rwose nta mutekano iduhaye na muke, ku bwanjye ipfundikiye byaba akarusho. The Rwandex Majerwa settlement, due to also its location, because it's downstream, it receives also a lot of water from both Gatenga here and Nyanza. There is a lot of water that is discharged in that location. Aka gace kacu ka Gatenga dufite ikibazo cy'amazi bitewe n'imiterere y'umurenge wacu. Umurenge wacu usa nk'uri hasi kandi ikagira utugari turi hejuru ku misozi. Urumva rero ayo mazi yose
amanuka agana ku hasi kandi noneho tukaba dufite ikibazo cy'uko muri utwo tugari n'ahari kanalizasiyo zidakwiriye ahenshi akaba ari nta n'izihari. Ikibazo cy'amazi muri rusange ni ikibazo giteye imbogamizi zikomeye ariko gihawe umwanya cyagira ibisubizo birambye kandi byiza. Urugero hagiye hakorwa inyigo ariko abantu babanje kureba imiterere y'ahantu none n'abakozi inyigo hakabaho no gusubira inyuma gukorana n'abagenerwabikorwa kugira ngo wenda n'ibyibagiranye umugenerwabikorwa aba yabyibutsa cyangwa anagenzura ibiriho bimukorerwa. Icya mbere tubona tubashije kubona imihanda bakaduha na kanalizasiyo z'amazi urumva izo ngaruka zose zaba zigabanutse. Ikindi cya kabiri mbona kubera ko n'amazi ava ku mazu mbona Leta idufashije ikaduha nk'ibigega birimo nkunganire hari ikintu byatuma rero kubera ko buri wese hari utabasha kugura ikigega kubera yuko nta bushobozi afite. The city and the other stakeholders are working on different programs to mobilize funds and see how this channel can be rehabilitated.